seka tubereze ikaze tubifuriza ibihe byiza iyi ngi ni Nyarwanda TV ngene twakwizera Jean Dedier angaha turi kumwe n'umuntu mwahoze mubona ku mashusho wa mu modoka soka n'umukobwa umwe mu batsinze mu bapasinze muri Miss Rwanda bari benshi cyane ariko haje kuvamo 37 arimo kuri liste nimero ya 10 araza kubitwibwirira n'umukobwa mwiza cyane nko murimo kumubona ntago ndimo kubihisha ariko no kunseko murabibona ahagarariye intara y'Iburengerazuba n'intara isanzwe izwiho intara irimo abakobwa beza cyane by'umwihariko mu murenge wa Gisenyi cyangwa se muri Gisenyi hazwi nko ku mazi n'umwe mu bakobwa bafite umwihariko muri abangaba musanzwe muzi cyangwa mwabonye afite byinshi yabwira urubyiruko afite byinshi yababwira nk'abanyarwanda muri rusange tuganira ku ruhande hari impano yavuze afite ari buze kugarukaho uretse no kuba afite impano hari n'utundi tuntu nyine wamwigiraho tugiye kugirana nawe ikiganiro kirambuye araza gutangira twibwira murakoze cyane amazina yanjye nitwa Ishimwe Sonia kandi one of the contestants muri Miss Rwanda 2021 nkaba ndi nimero ya 10 kuri liste yatangajwe nkaba nifuza ko mwanshyigikira mu irushanwa kuko nanjye hari byinshi numva nasangiza abanyarwanda hari umusanzu natanga mu iterambere ry'igihugu cyacu murakoze Yes, urakoze cyane ni Ishimwe Sonia mbere yuko dutangira ikiganiro nyirizina wavuze ko hari byinshi byo kubasangiza ariko muri rusange hari abantu batakumenye neza background yawe ku muntu ukubonye bwa mbere navuze ko ari West Side cyangwa si Burengerazuba ariko hari ahantu wenda wavukiye hari ahantu wakuriye aho ngaho ntihagane ibyura background yawe muri make murakoze nkuko yabivuze mpagari intara y'Iburengerazuba ariyo Western Province nkaba naravukiye inaha Igisenyi nkaba ariho nakuriye akaba ari naho ntuye amashuri yanjye primaire nayize inaha Igisenyi kuri la promise secondaire tronc commun niga kuri lycée Notre Dame d'Afrique élevo niga muri collège Saint André Kigali nkaba narangije muri 2019 muri maths physique and geography ariyo MPG rakoze cyane nizere ko mu mumenye ashora kuba uri kureba kino kiganiro ukumva ari akantu utekereje ko wamubaza agasigaye batangira ibitekerezo hanyuma mbere yuko dutangira nanone hari umuntu wumvise ko wavukiye aha ngaha ariko akavuga ati se hari ako nayize nkaba ntamuzi ni iki kintu bari bakuzeho ahantu wize cyangwa ahantu wanyuze wiga ahantu nize akenshi nakunda gukora modeling no kubyina amarara ariyo danse taradisiyoneli y'abanyarwanda nibyo bari banziho muri makeya bari bakuzi nk'umuntu ukora fashion modeling bakoreshaga akahe kazina akahe kazina wakoreshaga no izina ni Sonia nibyo bose bazi nakoraga muri modeling yo ku ishuri ahantu hose nigaga yaba muri O level yaba muri E level nabaga muri modeling y'ikigo birumvikana urumwe muri 37 babashe kubona passe kuri la liste yari abantu benshi cyane kugeza kuri ubu ngubu amahirwe uracyayafite nka Miss deja titre yo wayifashe kuri Miss wabyakiriye gute ukimara kubona ko uri kuri la liste ukimara kubona ko warenze bari abandi wabonaga na ukabona wenda bamwe ari ukuntu bakurusha uburebure wabyakiriye ute Narabyishimiye cyane kuko ni ibintu nari namaze igihe ntegura ni ibintu nifuzaga kuva kera ni ibintu bitari byoroshye ariko narabikoze Yes hanyuma ku bantu babonye iriya liste hari abakobwa benshi batandukanye mbere yuko tubwira witeguye gute umushinga yawe ni iyihe harimo abaguteye ubwoba ntanteye ubwoba arimo kuko ndizeye kandi umushinga wanjye ni umushinga mwiza umushinga wanjye ni umushinga wita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana ariyo maternal and child health ni umushinga mwiza kuko numva ko ari umushinga wo gutegura abana batoya ariyo young generation kuko niko u Rwanda rw'ejo rero nitwita ku buzima bw'abana batoya young generation urumva ni ukuzaba tuzigamira u Rwanda rwiza kuko niwo u Rwanda rw'ejo rero umushinga wanjye impamvu ari umushinga ni ku mpamvu ayo nahisemo nuko numvaga ko iyo twirengagije future ya young generation nta tuba twirengagije future yacu kuko ejo bundi niwo ari abayobozi baza bari kuyobora u Rwanda rero ibintu byose bihera hasi ntago uzajya
ntabwo uzajya kubitaho cyangwa se ntabwo uzajya kubakira ejo hazaza baramaze gukora bigomba kwera hasi niyo mpamvu ariyo proje nahisemo kandi nkaba nizeye ko izafasha abanyarwanda benshi cyane muri rusange Miss Rwanda yatangiye kera cyane kandi aho wakuriye wagiye wikurikirana ukabona bamwe nyine bagiye batsinda ukabona ari ibintu bakoze imishinga yabo kayiga neza ukabona nyine ibyo bagiye bakora ku buryo kugeza kuri ubu ngubu nawe ubashe gutera intambwe yo kuba umwe muri bo niki wabonye batibanzaho cyane kandi bari bakwiye kukibandaho bigutera imbaraga zo kuvuga ati ndamutse mbaye Miss iki kintu nagiheraho Okay, ko nakurikiranaga Miss Rwanda kuva kera cyane nanabikunda ntaba ikintu numva okay aba Miss bose bagiye bakora ibikorwa byiza buri wese yagiye agira umushinga we bose barayikoze neza rero aba Miss kugeza ubu ntacyo atari benshi cyane rero niyo mpamvu numva ko bo bakoze ibyabo nanjye hari umusanzu numva ashaka gutanga donc ni ukongera ku byo bo bubatse buri wese afite icyo yakoze rero nanjye nsanya agashya kugira ngo mfashe kubunganira twese dukomezanye hamwe ushaka kuba umwe muri bo ushaka kujya muri kiriya gitabo cyane ko muba Miss hanyuma kugeza kuri ubu ngubu abanyarwanda badukurikiye bari kwibaza ngo uyu mukobwa tumwitegeye iki ese tumutore aza dukorera iki muri rusange uracamo gato ku mushinga wawe uteguye gute niki ugiye guha abanyarwanda n'abanyarwandakazi nkuko nari nabivuze umushinga wanjye ni ukwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana ni umushinga maze igihe kirekire ntegura ikintu bagomba kwitega ukuntu nzayikora mu buryo bw'ubuhanzi kuko ndabizi neza yuko art ari ikintu gifasha cyane mu kuba watanga umusanzu cyangwa kuba wavuga ibintu bikumvikana cyane rero umushinga wanjye ni umushinga nzakora mu gihe cy'umwaka umwe unarenga iyo ni time lapse kandi umushinga wanjye ni umushinga uzafasha ababyeyi kuba bamenya uburyo bitwara batwite kuko akenshi umubare wa statistique ugaragaza yuko ababyeyi batwite akenshi baba barwaye anemi kandi akaba ari ikintu kigira ingaruka ku bana babo rero ni uburyo bwo kurwanya indwara nk'izo anemi malaria mu bagore batwite kubigisha uburyo bagomba kurya indyo yuzuye kandi ko kurya indyo yuzuye bidasaba amafaranga menshi na nyuma bamaze kubyara ukuntu bagomba kwita ku bana babo uburyo bagomba kubagaburira kuva umwana akivuka kugeza agize imyaka ibiri noneho ikindi kintu kirimo muri kwajanjye harimo ibintu byinshi ariko nk'uko wari wambwiye ngo nshyemo gato nkubwire ikaba ari umushinga uzakorwa binyujije muri media mbifatanyije na UNICEF mfatanyije na MIGEPROF nanone mfatanyije na industries mu Rwanda zikora ibiryo kugira ngo tubashe gutanga indyo yuzuye ku bagore batwite ndetse n'abana bato badafite ubushobozi bwo kuba barya indyo yuzuye harimo ibintu byinshi cyane ariko ntabwo ibyo ngibyo gusa ni byinshi cyane umushinga wanjye ni mwiza cyane ariko kugira ngo tubashe gukoresha umwanya neza reka mbe ndacyanga hanyuma bavuze ko uzakoreshamo indirimbo hari umuntu ubyumvise yiruka wenda akaba ari akunda n'ibintu by'indirimbo cyangwa se art nk'uko wabivuze uzabikoresha gute uzabihuza gute n'uwo mushinga wawe art navugaga ntabwo ari indirimbo gusa muri art harimo ibintu byinshi navugaga kuba nakora nk'ibiganiro birimo harimo sinema harimo music harimo poem kugira ngo abantu babashe kuko hari abantu benshi baba bakunda poem ugasanga abandi bakunda music abandi bakunda dance traditionnelle so art ndi kuvuga ni art muri rusange kugira ngo buri wese azabashe kwisanga mu byo akunda abashe no gukuramo iyo message rero ubuhanzi navugaga ntabwo ari music gusa ni ubuhanzi muri rusange si abanyarwanda mukurikiye kino kiganiro by'umwihariko mwumvishe umushinga wa Ishimwe Sonia hanyuma barimo kukwitegereza bazi ko iyo bagiye gutura Miss Rwanda bagendera ku burebure bakagendera ku bwiza ndetse n'ubwenge ubwenge bwo bamaze kubona ko bufite hanyuma iyo witegereje uri kwireba ubona ariko icyatumye wenda bavuga ati uyu nguyu akwiriye kujyamo
uwirebye nyine physically okay ikintu nge numva cyaba cyaratumye bafata bakangira icyizere ni uko ibyo basaba byose byujuje yaba ubwiza yaba ubwenge ndetse n'umuco byose nta byujuje rero nta na kimwe cyatuma batamfata ku mubiri wawe nicyo gicukunda cyane ku buryo nyine nawe ukirebye uvuga atanga rwose nka miss nayo numva hanshimishije Hello. Yes, buri muntu arikunda ariko arukuntu uri bukavuga atanga. Nkunda my skin color. Nkunda skin color yanjye. Nkunda. Nkunda ingwe zanjye. Nkunda ibyo byose ndabikunda in general. Yes, kuko twaremwe mu shusho y'Imana rero twese turi beza. Birumvika. Hanyuma mu rugo bamaze kumva ko waje muri 37, umuntu wa mbere waguhamagaye ninde yaguhamagara yakubwiye iki? Umuntu wa mbere, abantu bamamagara icyarimwe, umuntu wa mbere wampamagaye ni umushuti wanjye na kansa wanjye, ntabwo twari turi kumwe. Mbona n'abandi bose banyandikira kuri WhatsApp, ma message kuri Instagram, rero nahise mbona ama message menshi cyane n'ama calls menshi cyane ku buryo ntabasha kubatondeka, ariko abo babiri nkubwiye nibo bampamagaye mbere. Hanyuma wese wifata gute iyo shusho, wenda nk'umuntu wari udahari yumvise harimo bamwe waciye, birumvikana ni igikorwa gikomeye cyane, wese wifata gute icyo gihe? Okay, narishimye cyane ko banabitangaza nandi kubikurikirana, bamvuze ntabwo bamvuze batinze cyane kuko bari bavuze ko bagiye kwikiza amatabe nkaba nitwa Ishimwe Sonia, rero bategereje zarageze bahita bavuga nko nkundi nko wa kabiri, rero ntabwo nigeze ngira ubwoba cyane kuko bamvuze mbere kandi nyine nari nzize good nari nifite icyizere, nose nifite icyizere, ntabwo nawe nariyamamaje rero numvaga ko nzatambuka. Yes, hanyuma kuri ubu ngubu rumwe muri bo west side cyangwa se western province, by'umwihariko ahantu ukomoka, apari y'umushinga wawe, ahantu ubona ari iki kindi wakorera mutse ubaye miss, ni iki kindi wabafasha wabakorera iki urubyiruko abantu muri rusange? Iyo ubaye miss Rwanda ufite akazi kenshi cyane, usibye n'umushinga wawe ugenda ubona ibintu byinshi byo gukora, nk'uko twabonye abanzi ba miss bose muri kizime cya covid barafashije cyane, rero nanjye ndamutse mbaye miss Rwanda bavuga ngo nzaba mpari ku bw'abanyarwanda, ntabwo nzaba ndi miss ku giti cyanjye, nzaba ndi miss Rwanda. So buri musanzu wose natanga ku banyarwanda bose, bibaye biri mu bushobozi bwanjye nabikora, kuko nzaba ndi miss w'abanyarwanda, ntabwo nzaba ndi miss ku giti cyanjye. Rero ndiho ku bw'abanyarwanda, urumva rero ahantu hose nabasha kubafasha nabikora. Any kind of help. Yes. Hanyuma iyo witegereje abakobwa bose mwari muri kumwe hariya, cyangwa ntago mwigeze muhura, wenda ngo muye mwamarana igihe cyangwa ngo mubonane, ariko by'umwihariko wenda wari wakurikiranaga, wabonaga ari ikihe kintu nyine bashobora kuba bafite bamwe muri bo cyashoboraga gutuma batakaza amahirwe kuba bajya muri la liste, ndetse n'icyo wabonaga wenda gishobora kuba ari karite kuri bo gishobora gufasha n'abandi? Bo muri rusange twari benshi cyane, buri bantu bose njye abo nagiye nkurikirana basubizaga neza, bari bafite imishinga myiza. Rero iyi Miss Rwanda irimo ubwenge bwinshi cyane, irimo abakobwa bashoboye, bazi ubwenge, bafite ubwiza ndetse n'umuco. Rero ikintu navuga ni uko harimo amakoroje menshi meza. Nicyo kibazo bakubajije hariya, bakubajije ibibazo ubundi? Ibibazo batubazaga, baduhaye ibibazo twe tukabiza video tubisubiza, harimo kwivuga ukavuga amazina yawe, amashuri ufite, intara uhagarariye, bakatubaza nuramuka ubaye hano kuki wumva ko waba Miss Rwanda utaha, bakatubaza ngo ni iki twiteze kuri Miss Rwanda Organization, and nituba turamutse tubaye ba Miss Rwanda ni uwuhe musanzu tuza nyine abanyarwanda twitegeho iki. Batubaza ikindi kibazo kivuga kuri covid, isomo twakuyemo ndetse na message twaha abanyarwanda n'ikindi cyose. Hanyuma bari batubwiye kubabwira buri kintu cyose, kubabwira batatubajije.
muri ibyo ngibyo nikiye cyakugoye kugita ugisubiza cyangwa ukita nisubiza bakena avuga ko ari ibibazo ntabwo byabigoranye cyane kuko ni ibibazo biri general ntabwo ari ibibazo ngo bisaba gufata ikayi ngo wige ntabwo ari siyansi ni ibibazo biri general bisaba kwita nakanyumba jeneta mbigusubiza so ntabwo navuga ko byigeze bingora kuko ni n'ibibazo numvaga ko bashobora no kubaza n'ahandi hariho hose rero mbere yuko duhabwa ibyo bibazo nari nariteguye hari ibibazo ugenda ureba nyine ukavuga kino kibazo bakikubaza rero ntabwo byigeze bingora cyane iyo video ntabwo yangoye pe hanyuma hari abanyarwanda barimo kukwitegereza hari ubutumwa uri bubahereza by'umwihariko ntabwo uri babahereza nimero mu gihe bazi bahaye urifuza ko ari iki bagukorera abanyarwanda bose bari kukwitegereza kuri izi saha ikintu bisa ko bankorera ni ukunshyigikira kuko mbafite byinshi byiza cyane ejo bitarenze ejo bazaba batangaje amanimero yacu ariko mu gihe batarayatangaza amazina nk'uko nabivuze ni Ishimwe Sonia nimero kuri lisite ya Miss Rwanda ndi nimero 10 rero igihe cyose bazatangaza amanimero muzare w'ahantu hari Ishimwe Sonia n'igihe Ishimwe Sonia irimo gusa muzahita mumenya nimero yanjye ku bantu bifuza kumeza ayo mahirwe yo kuba Miss Rwanda bazabashyigikire bavotinga kuri SMS and no ku gihe yes bagende no kunsengera yakwi Imana niyo itanga byose usengera ndi umukatolika ku banyarwanda muri gukurikira kino kiganiro birumvikana twagikoze mbere yuko batangaza nimero ariko ushobora kukireba bamaze kuzitangaza ni Ishimwe Sonia hanyuma dusoza ikiganiro ababyeyi bawe urabasaba iki cyangwa famiye muri rusange relatives okay famiye yanjye cyangwa se ababyeyi banjye cyane ni ukubashimira kuko baranshyigikiye mu bintu byose nari nkeneye nta na rimwe ngibyo banca intege hari n'ukuntu ababyeyi batajya babyumva kumva se Miss Rwanda ibi nyuze ariko njyewe barabyishimiye cyane baranshyigikiye buri bufasha bwose njya mbasaba bajya babinkorera kandi nkaba mbasaba gukomeza kunshyigikira of course bavotinga bansengera yes nibyo ukunda gusenga cyane yego hari icyo ubona nibagiwe nari bukubaze ukabona nakibagiwe ntago nakigarutseho wakinyibutse nyiruka kibwira n'abanyarwanda ikintu nari nagiye kumbaza ni okay navuga ko ari social media platforms zanjye ku Instagram nkaba nitwa Isonia I akadomo Sonia bepuis udutire tubiri cyangwa se Ishimwe Sonia wahita mbona akaba ari Instagram page yanjye kuri Facebook Ishimwe Sonia no kuri Twitter katugushimire nanjye ndabashimiye okay ndashimira cyane by'umwihariko Inyarwanda TV kubw'ikiganiro kiza mu mpaye murakoze cyane